Nimena official muri gahunda y'amakuru agezweho tugiye guhera kuri ino nkuru igira iti RIB yataye muri yombi abarimo umugabo wagurishije ubutaka umugore batabizi. Kuri uyu wa kane Ukuboza 2024 urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwerekanye abakekwaho ibyaha bitandukanye barimo umugabo watawe muri yombi akurikiranyweho kugurisha ubutaka yarafatanyije n'umugore we batabyemeranyijweho. Uyu mugabo w'imyaka 54 yafatanywe n'undi mugore wari uri kumufasha muri iki cyaha abeshya ko ari umugore we. Ubutaka bwari bwaragurishijwe n'ubwo uwo mugabo afatanyije n'umugore we basezeranye uba hanze y'u Rwanda. Nyuma yo kubona ko atari kubasha kugurisha umutungo asangiye n'umugore we, yahise azana undi mugore bafata indangamuntu y'umugore we w'isezerano bahindura ifoto, hanyuma bashyiraho iy'uyu wamwitiriye kugira ngo babashe kugurisha ubutaka. RIB yamenye iby'aya makuru nyuma y'aho uwari ugiye kugura ubutaka yagize amakenga akayiyambaza ariko abikora hari amafaranga yamaze gutanga. Yari yaciwe miliyoni 24, hakaba haragurujwe miliyoni zigera ku 9,800. Bombi bakurikiranweho ibyaha bitatu birimo gukoresha inyandiko mpimbano, gukoresha umutungo w'urugo mu buryo bw'uburiganya no kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya. Umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Dr Murangira Bitseri yavuze ko ba noteri bakwiye kujya bagira amakenga mu gihe cyose bagiye gukora akazi bashinzwe kuko kenshi usanga harimo uburiganya bukabije. Yagize ati harimo amanyanga menshi aho nk'aya y'uyu mugore wiyise umugore w'uyu mugabo kandi ari ibinyoma, ahubwo baciye inyuma umugore w'isezerano kugira ngo bagurishe ubutaka. Ati ni ukwitonda aho bagize ikibazo bagasubira inyuma bakabanza bakagenzura ibyangombwa cyane iby'abagurisha. Abagura nabo turabasaba kujya babanza gushishoza mbere yo kugura. Amafaranga aravuna, ntabwo yarakwiriye kujya agenda gutyo gusa. Uba ugomba kuyatanga ku kintu nawe ubwawe ubona ko kizakugirira amamaro. Hafashwe n'uwibye umukoresha we mu bakekwaho gukora ibyaha bitandukanye bamurikiwe itangazamakuru kuri uyu wa kabiri. Harimo n'undi mugore wari ufite umukoresha w'umunyamahanga akaza kumwiba ibihumbi 4 by'amadolari y'Amerika angana na miliyoni 5,572 n'amafaranga 440, ndetse n'amafaranga y'amarupe yo mu gihugu cy'Ubuhinde angana na amafaranga miliyoni 3,300. Amwe muri ayo ajya kuyahisha ku mugabo babanaga ariko batarasezeranye. Nyuma yo kuyiba yahise ashyira uyu mugabo ibihumbi bigera kuri 2,900 by'amadolari, andi arayagumana yose agaruzwa na RIB. Nyir'amafaranga yavuze ko yari ayafite mu ikofi yibagirwa gusiga afunze icyumba umukozi we aba ariho ayakura. Akimara kuyiba uyu mugabo yahaye make muri ayo yamugiriye inama yo guhunga akajya iwabo muri Ngoma, aba ari naho aza gufatirwa. Umuvugizi wa RIB Dr Murangira Bitseri yavuze ko kubika amafaranga menshi mu rugo bidakwiye kuko ari byo bikurura ibibazo byinshi. Agira inama abantu yo kwiyambaza amabanki cyangwa ubundi buryo butari ukuyagumana mu rugo. Agize ati tugira za banki, ni byiza ko amafaranga yacu aba ariho tuyabika kugira ngo twirinde ibyago byinshi byo kuyiba. Kuyabika ahantu hagaragara buri wese ni no gushyira ibishuko ku muntu runaka, nubwo kugushyira amafaranga imbere bitavuze kuyiba. Aba bombi nabo bakurikiranweho icyaha cyo kwiba ndetse n'icyo kwihesha ikintu cy'undi n'ibintu bikomoka ku cyaha. Hanagaragajwe 4 bakekwaho ubujura bwa telefoni bakoresha amayeri atandukanye. RIB kandi yasubije telefoni 180 zibwe n'abantu batandukanye barimo n'abagishakishwa. Izi zasubijwe ba nyirazo zifite agaciro ka miliyoni 62,500 by'amafaranga y'u Rwanda. Nimena official turacyari mu makuru agezweho, nizera ko y'uno munsi akomeje kugenda
abagendekera neza. Mukande subscribe kugira ngo dukomeze tubane mu makuru yacu agezweho. Reka dusoreze kuri ino nkuru ifite umutwe ugira uti ntabwo ari ubushake bwabuze bwa Kongo bwo guhirika ubutegetsi bw'u Rwanda, ni ubushobozi. Ibi byatangajwe na Olivier Nduhungirehe. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Olivier Patrick Nduhungirehe mu kiganiro yahaye kimwe mu bitangazamakuru mpuzamahanga bikorera mu Rwanda, yagaragaje ikindi kibazo gihangayikishije u Rwanda kuva ku muturanyi mu burengerazuba bw'igihugu kitabonewe umwanya uhagije wo kuganiraho mu biganiro bya Rwanda, kikaba ari ikibazo cy'imvugo za Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi ukomeje kugenda avuga ko azakuraho ubutegetsi bw'u Rwanda, agaragaza ko icyabuze ari ubushobozi naho Kongo ibubonye yabikora. Ati ariko icyo navuga ikindi, twavuze ibibazo bitatu by'umutekano, hari ikindi kibazo cy'umutekano tutaganiriyeho neza kuko nyine tutayiboneye umwanya, ariko nacyo gisigaye kiduteye impungenge n'inkeke. Iki ni ikijyanye n'imvugo z'urwango ndetse n'imvugo za Perezida Felix Tshisekedi zo guhirika ubutegetsi bw'u Rwanda, akaba rero aheruka no kubivugira ejobundi muri Lubumbashi ku itariki ya 17 Ugushyingo, aho yavuze ko nibamuha uburenganzira cyangwa ububasha bwo guhindura itegeko nshinga azaboneraho agahirika ubutegetsi bw'u Rwanda. Ibyo ngibyo rero byaduteye impungenge, tukaba twarasabye guverinoma ya Kongo ko izo mvugo izo mvugo n'uwo mugambi iwuhagarika. Yabajije niba hari ubushake bugaragara kuri guverinoma ya Kongo bwo guhagarika ibyo bintu, asubiza agira ati ubundi uko tubizi ntabwo ari ubushake bwabuze bwa guverinoma ya Kongo bwo guhirika ubutegetsi bw'u Rwanda, ni ubushobozi bwabuze. Kandi ubwo bushobozi bwabuze kubera iki? Bwabuze kubera ko dufite ingamba z'ubwirinzi zihamye. Izo ngamba rero zizagumaho kugeza igihe u Rwanda na Kongo dushyiriye mu bikorwa ibyo twiyemeje mu masezerano twasinye no mu masezerano tuzasinya. Muri iki kiganiro kandi Minisitiri Nduhungirehe yabajijwe icyatumye inama iheruka y'abakuru b'ibihugu by'u Rwanda na Kongo i Rwanda itarabaye n'ibyari biteganyijwe. Ati inama yari ifite ingingo imwe gusa kuri gahunda y'ibyigwa, ariyo kwemeza no gushyira mu mukono ku masezerano y'amahoro hagati y'ibihugu byombi u Rwanda na Kongo, ariko kugira ngo nyine iyo nyandiko itegurwe byari ngombwa gutumiza inama y'abaminisitiri ku munsi wagombaga kubanziriza iyo some. Iyo nama rero y'abaminisitiri yabaye ku itariki ya 14 Ukuboza ku wa gatandatu, tumara amasaha agera ku 9 twiga kuri iyo nyandiko. Nk'uko mubizi, umubano w'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo warangiritse kubera ibibazo bitatu, cyane cyane by'umutekano: ikibazo cya FDLR, ikibazo cy'ingamba z'ubwirinzi n'ikibazo cya M23. Ibibazo bibiri bya mbere maze kuvuga byabonye igisubizo muri iyi nyandiko inonosoye yo guhashya FDLR no kuvanaho izo ngamba z'ubwirinzi. Yakomeje agira ati hari hasigaye rero ikibazo kimwe gusa, aricyo kibazo cya M23, aricyo cyatwaye umwanya wose Rwanda mu nama y'abaminisitiri. Nagira ngo nibutse ahangaha yuko mu nyandiko twashyikirijwe n'umuhuza ku itariki ya 30 Ugushyingo yari yatubwiye ko noneho guverinoma ya Kongo yiyemeje kujya mu biganiro n'umutwe wa M23 mu rwego rw'ibiganiro bya Nairobi. Tukaba rero twaratangajwe ku wa gatandatu nuko Kongo yisubiye iranga iratsemba, yanga iryo jambo ibiganiro, ku buryo ari byo byadutwaye umwanya wose. Hanyuma rero ku mugoroba nka saa 7 z'ijoro tubonye ko ntacyo tuza kugeraho kandi ko aya masezerano ariyo ngingo rukumbi y'inama y'abakuru b'ibihugu, biba ngombwa ko u Rwanda rusaba ko iyo nama yigizwayo kugira ngo ibiganiro bikomeze n'ayo masezerano azakomeze agerweho. Ku kibazo cyo kumenya impamvu niba impande zombi zari zarananiranye kumvikana mu nama y'abaminisitiri yo kuwa gatandatu, impamvu Perezida Tshisekedi yafashe indege ku cyumweru akajya i Rwanda agiye gusinya amasezerano batarumvikanaho, Nduhungirehe yasubije muri aya magambo: yabigize nkana kubera ko inama yarangiye saa 7 z'ijoro kandi u Rwanda rwatangaje ko rwifuza ko iyo nama y'abakuru b'ibihugu yagizwayo.
ibyo ngibyo rero yari abizi kuko icyemezo nyine cyatangajwe ku mugoroba, hanyuma mu gitondo nibwo yaje, kandi murabizi Kinshasa na Rwanda ntabwo ari kure, uko byagenda kose yari azi neza ko iyo nama itakibaye. Abajijwe uko bizagenda kugira ngo impande zombi zisubire mu biganiro, dore ko ingingo ebyiri za mbere zasaga nk'izumvikanweho mbere y'ikibazo cy'ibiganiro na M23, Nduhungirehe yagize ati mbere na mbere ni ibibazo bibiri bya mbere ntabwo twavuga ko byabonewe umuti burundu, byabonewe umuti burundu mu mpapuro kuko hari iyo nyandiko yashyizweho umukono, ariko ntabwo iratangira gushyirwa mu bikorwa kuko turi kuri tere. Uko ibintu bimeze ntabwo biduha icyizere kuko FDLR iracyafatanya ku mugaragaro na guverinoma ya Kongo. Yakomeje agira ati kuri icyo kibazo cya gatatu cya M23 twavuze inshuro nyinshi, kandi nibwo buryo bwonyine busigaye bwo kugira ngo habeho ibiganiro bitaziguye hagati ya guverinoma ya M23 kugira ngo bagere mu mizi y'ikibazo. Rero mu nama yo kuwa gatandatu hari igihe umuhuza yazanye ikindi gitekerezo cy'uko umuhuza mu biganiro bya Rwanda, perezida wa Angola, n'umuhuza mu biganiro bya Nairobi, Uhuru Kenyatta, bagirana imishyikirano n'umutwe wa M23 ndetse na guverinoma ya Kongo kugira ngo rero ikibazo bazagikemure. Twebwe tukaba twifuza ko iyo mishyikirano yazagera kuri proposal baduha, noneho yashyirwa mu masezerano bakadutumira bundi bushya mu nama yindi y'abakuru b'ibihugu kugira ngo ayo masezerano ashyirweho umukono. Ni ibyo ngibyo tubona bikwiye gukorwa mu bihe biri imbere kugira ngo ibiganiro bya Rwanda bikomeze. Ibiganiro hagati y'abakuru b'ibihugu by'u Rwanda na Kongo byari biteganyijwe i Rwanda ku cyumweru tariki ya 15 Ukuboza 2024, ariko bisubikwa ku munota wa nyuma yo kutemeranya ku byagombaga gushyirwamo umukono n'abakuru b'ibihugu mu nama y'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga yo kuwa gatandatu tariki ya 14 Ukuboza 2024. Ntibyabujije Tshisekedi ariko gufata indege akerekeza i Rwanda avuga ko agiye gusinya amasezerano, mu gihe yari azi neza ko mugenzi we w'u Rwanda atari buhagere kugira ngo yerekane gusa ko u Rwanda ari rwo rudashaka amahoro. Nanga dusabije amakuru twari twabateguriye kuri uno munsi, mukomeze mugire byiza cyane, byuzuyemo umunezero, mukande subscribe cyo tubana megana cyane dushyiraho buri munsi. Bye bye.